done. Ora, ora, you all have come with. Samba Naro! You're a mutsi wacu, gutangira umwaka w'imikino 2024 2025 n'imyitozo yagenze gute kwanza murakoze ni imyitozo yagenze neza kuko urumva ni imyitozo mbere maze mu ikipe Rayon Sports nishimiye kubona gatse muri ekipe ngongera kubona abafana bangana gusha mu gihe cy'imyitozo urumva ni imyitozo yagenze neza nakibazo wisanze uri kumwe n'abakinnyi bashya muri ekipe ya Rayon Sports bandi mutangiranye umwaka w'imikino urebye inyuma y'imyitozo ya mbere abakinnyi bose muri rusange umwuka umeze gute abakinnyi twatangiranye imyitozo turi bashyashya n'abasanzwe ekipe imeze neza n'ibintu bitangira buriya bitaragenda neza cyane ariko mu myitozo nta kibazo nabonye umwuka ari mwiza ko twatangiye mu minsi imbere zagenda bimba neza kurushaho Sef navuga yuko wenda uvuye mu ikipe ya Kiyovu Sport uje mu ikipe ya Rayon Sport bisa nkaho wenda muri ano mezi ya nyuma bitagenze neza haba no mu ikipe y'igihugu haba no mu ikipe ya Kiyovu Sport uje mu ikipe wakoreyemo ibintu bigiye bitandukanye Sef agiye kuba hundi utandukanye gute ni warusanga uriho mu kino gihe cyangwa se uko performance ayo imeze mu kino gihe urumva nakina mu ikipe ya Kiyovu Sport hajemo ibibazo byinshi bituma ndangiza no mu ikipe y'igihugu nk'uko warubivuze match yarangiye ariko nakinnye ariko naje mu ikipe nziza ikipe izamfasha kujya mu ikipe y'igihugu ikipe nje gufasha gutwara ibikombe nk'uko byari bisanzwe ndizera ko nesheje abafana ba Rayon Sports n'abanyarwanda muri rusange ko njye gushyiramo imbaraga zanjye zose kugira ngo mfashe ikipe ya Rayon Sports kugira ngo igere aho igera nanjye nifashe muri rusange kwiza mu rwego rwanjye biratuma abanyarwanda bagukunda kurushaho twagiye mubaze Paple murangije imyitozo yanyu ya mbere hano mu Nzove umubare w'abafana baje hano wawubonye indirimbo bari kubaririmbira imyitozo yawe ya mbere yagenze gute uriyumva gute ndashimira cyane kwanza abafana baje kudusapotinga abakinnyi ba Rayon Sports kuri uno mwaka mushya ni byiza badufashije cyane kuzaguduha motivation kuko natwe turashaka kuri uno mwaka tuwe na ekipe nzuri, tuko na ekipe nzuri abidi tufanye kitu kizuri kwa umwaka. Iyo wisanze muri ekipe nshyashya nyuma yo gukora imyitozo ya mbere nyuma yo kubona bagenzi bawe mugiye gufatanya bavuga ko intumbero mwese mufatanyije ari izihe mwaka utaha kuri uno mwaka nge ndazi ko abafana abarongozi ba ekipe icyo bashakaga kuri ekipe kandi Rayon Sports ni ekipe nini cyane hano mu Rwanda no muri Afurika ko barayizi hose Ano hose muri Afrika barayize Rayon Sports ni ekipe nziza cyane ikomeye cyane. Nje ndavuga ko ikintu cyiza kuri twebwe abakinnyi tuzagerageza ekipe yacu tutafite kupe tunasa ndo objectif ya ekipe kubwa Rayon Sports ni timu kubwa inataka kupe kwa mwaka na nikiangalia wachezaji tuko vizuri na entraînement ya kwanza ilipita vizuri. So wazi kutusupport tu wafanana wa viongozi waje kwa wingi timu itakuwa vizuri mwaka. Wakushize uri muri ekipe ya Magaju wisanze muri ekipe ya Rayon Sports ku ruhande rwawe ni bikibona direct bigiye guta bihinda kuri jewe ni umunezero ukomeye cyane kuko Rayon Sports na gare ekipe noya kwa kujya kwa Magaju Rayon Sports ni ekipe ikomeye cyane kandi ni ekipe nziza bo je ndashimira cyane kuba muri Rayon Sports kwanza cyo ni cyambere iyi championnat nayibonye uyu mazemo umwaka ekito murana zikurikira bakinnyi b'abarundi bagenzi babo bamwe bari muri polisi abandi bari ahandi na za perumva uko zirekwita Rayon Sports na yuko irimo irekwita wumva ari ikipe izahangana ku isoko ukurikije n'uko iyi shampiyona yizi izahangana ku gikombe yigo
APR polisi resporo ni ekipe zikomeye cyane hano mu Rwanda izo ekipe zote eshatu ndavuga ko imwaci ya resporo na APR cyangwa polisi ni derby dutekerezwa kuronga victoire na bindi Bazere sport ubwo ifite mediani ikomeye cyangwa zirimo abakinnyi benshi. Tiramos isso.
Thank you.